azimu bakugendaho umuvuga umuntu wumva wa kugize cyo avuga ati umuntu ni utuma ibintu byanjye bipfa ni nkande ni wiringa imana tewo yagiye amigira suno hejuru Ariko kugambana nabitwaza ngo nabarokore nyine. Yego. Ni dure depe ni tuzani ya. Kambere abarose basenga cyane. Abarose nibo bagwiriyemo. Adepe ni nawoze ngomba kubivuga hagwiriyemo abarose. Ngo ntago bariyemo abanyeshari. Ntago bari buze. Ni bw'ibucaci bwose. Niba bukureho. Adepe yakira kuma kandi niyamenya ko adepe ariyo bahereye ko bafunga. Asiko bigushimije. Bakambara birebire. Mukanye byagera n'isura bakitwikurura ngo utakaze zamura iyo mu maroge sinakubwira yarangiza akajya kurimba ni kimana yaziye gukubita reba nabi zagera wa deperi zina rihanagurike Kigali News Channel Stay connected, stay entertained and stay inspired with Kigali News Channel. Yes, bakunze ba Kigali News Channel turabasuje cyane bitewe na muherereye tubabwira ati bimeze bite ubu ngubu turi kumwe hano twabaza niwe bita Afande Nyarudindiri musaza waroza muhanda Nyarudindiri na ntarindi zina urahindura musaza waroza muhanda ko Sengimana Jean Baptiste kuri to be wandika Afande Nyarudindiri musaza waroza muhanda cyane ndamufana roza muhanda ndamufana nubwo babyitambika ariko aranyema nange ndamwemereje no kwijana esiko kurabizi ko kwemera cyane rwose cyane ni gicici byemeza ko akwemera cyangwa kibikwemeza ko kwemera aranyemera nange ndamwemera ikimenyecho cy'ambere nejo bundi gabigite igiteraniyo ni kibungo iba kuri chambre de devoir amutumiye ahita avuga ati nshaka na wa muntu unkunda cyane nabo mu musere kuri ofisi ikwifoto noneho nange banshiremo abibone tuhahurire barabyitambikamo bande babyitambitsemo rero babyitambitsemo ngo nako bancaka asaba imbabazi ati wapi nawe mukuza aje none asanga none nitewe bonje kuwahurira Yesi Nyarudindi abantu bitambika mu bitaramo byawe se wende usutuma dukubita tubangura ndagira ngo umbwi abantu bitambika mu bitaramo byawe buri munsi ni bande ubundi bw'abantu bitandika mu biterane yego ndagira ngo umushyira kuri hasi ariko n'abantu ah wiringa imana tewe kuko ni kibana hari ya inyagatare ninge wari kujya nkahura na Rosa Muhanda noneho tewe yijyaniramo muri babahanze babagore bo madupere abandi baririmba ninge wa mugore abari bajyana inyagatare babaramamaka ndabwo ati nange sinzi Nange sinzi impamvu kindi kibera hano mu Bugesera Nyamata. Nabo ni bamamagara babyitambikamo. Kibera ikibungo. None we Rosa Muhanda arabisaba. Babyitambikamo. Igiterane cyo njya kibera hariya gariya ikayonza. Cyategwa mu Israheli Mbonye. Atumye Israheli Mbonye abwira ajyana Mutego na Rosa Muhanda. Hariya ikayonza kirangiye. Wifuze ko harahaza barabimisha ko yahageze none i Kigali basiduka mbaguyeho ndabwo ati kuba iki mwawe impamvu mu bimisha ari kibyisha inyuma cyaza kijya hagaragara nababwiye ati njye nababwiye kuma imana iz'amafiyanse y'umuzungu nimureba nasi mwe muzasezeranya hano ku rusengero ari kibyisha inyuma cyaza kijya hagaragara nuko ubwo rero mageze nsanga Rosa Muhanda yararirimbye mu kwinjira ubwo rero niyaza ni yaririmba abati mutya ko nimwe aramfata anshira inyuma ya bandi boss inyuma ujya hanze ndavuga ati se nshaka kwicara ndebana na mushiki wanjye kuki munyicaje ahangaha ndatongana ko ufuse kweye nuko bamwe barashushura bigeze umwaraza kungatiro z'amando nabwo ari bwinjire ibyuma byanze bitamtsoka ndataha noneho abazi umwasiga mudakona sigana nomero ngo zamamagara nuko nsubirayo nanone naze gusubirayo noneho barambwa ngo yagiye kugisenya
basigana numero yanjye ngo bazamamagana ava ku gisenge kuki kuki imbere na mbere kuki wowe ubwa utongana mu rusengero kandi ubizi ku rusengero rw'Imana uje mutu oya ugomba gukwita abazimu bakugendaho oya abazimu bahese warabonaga abazimu baba mu bantu taba kubise se bakunyaho ba no hejuru nababwiye ati kubera iki mu bimisha ego ngo nava ku gisenge bazamwe avuye ku gisenge mbivana kuri tubi yahageze ari gusezera nza gusubirayo nyuma yaho ndavuga ati kuki mutambwiye ndavuga ati muraze mugaragare noneho nuse wowe nyine kuki byagaragaye ute nyine kuvuga ngo biraje mugaragare bijye kumugaragaro ni biki byagaragaye ntabyo wabonye imenyetso imenyetso nyine na igihe twabyinanaga iminsi itanu umuntu w'umuri Amerika wigeze kohereza miliyoni hafi zirindwi ngo tukorane korabo na Rosa Muhando ngo ni indirimbo muri studio dusohora amashusho ahita asubira Tanzania indirimbo y'amashusho isohotse turi kumwe na kokora twakoranye korabo barayajya ntibagera n'urumiya abamaho aba bamwe babikora hari abandi bahari babireba babonanya udindiri na hafuye na nahagiye aracyari hahandi bahita babishira hanze nyo dindi kuba muri miliyoni hafi zirindwi asinyari dindi tuvugishije ukuri nawe kuriye nta kintu cyatanga n'usi nta n'ikintu yaguhaye nta n'igiceri cy'icumi we yakwihereyemo inde Rose Muhando bari kubyemera se bamushushubikanye bamwirukankana kunatabatemeraga ko mwegera se ureke hahandi imbere kuri stage gusa n'usi nyine nta n'akantu ko kugupfunikira kuri mufuka kuri stage rero biturutse kuri Frank yego ni Frank none rero kuva rero yaragarutse rero Frank adahari bagombaga gukora ibyo bashaka bakamumisha ahubwo batumira Theo abari we banahahurira nanone bagenda byanyabyo se ninde muntu wumva urutera urutoki utungura tukavuga ati uyu muntu ni we watumye nyarudindira dindira koko muvuga umuntu wumva wowe ku giti cyawe avuga ati uyu muntu ni we utuma ibintu byanjye bipfa ni nkande ni wiringe Imana Theo n'abandi bamuri inyuma babanyamakuru abo baza buri ncawo muri ADPR bese nyine bazabonisha bavuga ko yari umuntu wawe cyane inde zaburiye ariko yandiye inzu ngo aramanaginze niyo mpamvu Imana yambwiye ati negeje abicwa ngo bakumanaginze ntacyo bakumariye abadayimoni Imana yabimbwiye ati mbegeze yo bo bakumanaginze nyarudindirika ngo bazike ufite umuntu umanaginga simba nambara ari amanyenyeri ubundi umumanagi mujye mutandukanya ikintu umuntu akumanaginga akakumanaginga mu byawe atarabivunitse ari wowe wavunitse inyungu nyinshi ikaba iye ngo ari kukumanaginga inkunga yawe yose bakayimunyuzaho iwakakupasa nk'ibihumbi icumi bya niki n'ikize ubundi bwo akakugenera ku kwezi ibihumbi ijana kandi bankohereza amamiliyoni njyewe ibyo ntibyigeze binaba noneho bigasa kujya n'ujya kugura umwenda umubwire Nasinyaridindi tuvugishije ukuri baramutse nk'umuntu ubonye nk'umuntu arifasha gukubise nka miliyoni 20 wazikoze iki ni cye kintu wakora miliyoni 20 nahitanya gurinze nahandi umutima uri ni kunzu ubwo se nk'inzu wagura wayigura hagana nayigura muri umujyi wa Kigali muri nk'ahantu umva nk'agacumba ukuntu muri birabice bigana Kinyinya Kinyinya mu biremba aho ngaho usa nk'uzamuka bumboka aho ngaho aho ni heza aho ni ahantu heza na bintu by'akavuyo nakuvuga ngo iri mu mazi naki ugiye mu mazi ugasanga yagiye oya ntabwo ngaho iraza Kinyinya ntabwo ari mu mazi none se Nyarudindi ndagira ngo umbwire ibyo ni byiza cyane kuba watekereza n'ako kantu Nyarudindiri uri umuhanzi uheruka kuririmba basi ryari ko n'abantu bakikubona utangiye kuzima njyewe sinikeneye ko abanyamakuru bamenyera uko bishakiye none ubwo icyo kintu cyo ngiye gutuma udindira kandi abanyamakuru bakuzamuye baranzamura narahitinze no kukumeza ngaho ngaho banyiniraho ntacyo bari bume ubona nge nagize ute narabafungiye none ubwo ngubwo bizarangira bite baca amafaranga ko nyine bizarangira bite kubona aribo bakuzamuye ni mu rangire ni Imana izanzamura n'ubundi kandi Imana yarakuzamuye ikakuruza n'abantu
imbaramuzi n'abantu se bakaca inyuma bakambera ibisambo bamariye iki ariko nyine naho wari uri na aho wari uri naho ukiro naho urubu ngubu biratandukanye biratandukanye kure nibyo ariko ndacya uze bubona ahantu ndi ubu njyama ahantu nabaga mu gikave aho baherene bansanze imemburu TV nabaza burinca baze kuhansoramo nyirinzi etaje yase n'umuzamu wari uri aho ngaho urindaho arangambanira binyura ku muyobozi w'umudugudu witwa Claude ubu yavuyeho nawe baramuhiritse mwabahirika igitumba kiri aho ngaho kubera iki njyewe yagiye amigira sino hejuru uwitwa Claude ngo ni umudugudu nakakira umudugudu manetse ngo atigende umubwire ace bugufi ace bugufi nadace bugufi ati ndaze mukishe bugufi kandi abantu bazamwanga yanga kubyumva yari muri ADPR bigeze aragwa yinywera amayoga bise itangira kujya za ruswa mu bantu ayo makuru yakura heru Nyarudindi ibyo bintu byo kuvuga ngo pasiteri ngo cyangwa umudiyakoni yajyanywe inzoga ya ruswa ibyo bintu bikura heru Nyarudindi nuko uyu njye nzajya mbivuga kuko ni ibyambabaje abari bya nyabyo se abari bya nyabyo ariko byageze aho ngaho ibyo naho nuriho utwa Claude wo muhanurira ni muhanurira byamusoreyeho nyine uranahanura rero cyane rwose iyo imana ikunumye ngo ndakubwira kandi bikaba se biraba rwose utabaye maso bikusoreyeho nabi iyo ubaye maso ibyiza bikuri birakuzira ariko ujye uhanura ni ibyiza cyane rwose iterwa n'ukuntu imana yakunumyeho buriya mu kameramani ntago bira ya ntabwo imana iragira icyima imana ngo umubwire oh yes cyane rwose none se ukiri aho ngaho ngo imana yakutumyeho umuntu ngo urahanura umaze igihe kinini uvuga ko ufite umushere w'umuzungu cyangwa uzagira umugore w'umuzungu none se kumaze igihe kinini bivuga ibyo bintu ngo harabura ngo harabura harabura amaherezo ubwo ngubwo wowe ntuwigeraho ukihanurira bigapfa oya ntabwo bizapfa iby'imana biratinda ariko bigasohora weho reka mbisobanurire abantu basobanukirwe neza be kugendera mu bujiji abantu bari gushaka akamodoka ka elegisi akamodoka ka elegisi rukururane siba guhaguruka mbere ka elegisi oya rukururane siba guhaguruka mbere ubwo akagera n'akandi kamodoka gaturutse ahandi hantu kagahuruka nyuma kakaza diri kakaba gaciye kuri rukururana kakiruka gahetse ubuntu bukwiranye n'uko kangana kakugezeho nawe uratangiye imana shimwe imana iracubije we iyo utangiye kubyinira kuri wa hundi nawe ubonye ko umusize ubonye ko umusize none uzamutse ariko wewe umubyinnyi hejuru we naguzi rukururana ize imuzaniye ibyo nabyo uzi ikimuzaniye utazi icyo rukururana izanye kandi ari na kinyi ari na byinshi ni byinshi imuzaniye wewe utanabizi kandi yaje gake gake none wewe uracyabyinira kuri twa tuntu tubiri heregisi ize izanye yirukanka nawe utajye kumubyinabyina kuri kumubyiniraho ngo ngewe wewe si imana izakuzamura ryari urareba ngewe imana iragushukashutse imana irashukana nawe uvuze nabi yagushukanye yagushukika kubeshesha utuntu tubiri bitewe no kwihutisha isezerano ubeshye koko ni imana ingu nyine wihutisha isezerano iguha uducya kugira ngo utazagira icyo ugirana n'urubanza nayo ok yes nibyo rero noneho rero reka yarukururanize igere kuri wa muntu noneho bizagenda bite wa wundi wishimye ngo yasubijwe kandi ari ka elegisi abonye yes bakunzi ba Kigali News Channel nibyo rukumva ko Nyarudindi rafite utuntu tw'umanyeri yes ariko Nyarudindi buri na channel uriho urayizi banza uvuga ngo wayitwa noze channel Kigali uvuga Kigali Kigali noze channel ongera usubire Kigali noze channel news channel Kigali noze channel uvuga ngo mukore subscribe kuri Kigali News Channel mukore subscribe kuri Kigali News Channel ngomba kubivuga nk'umuzungu yego nyine bivuga nk'umuzungu nyine uri seri ok vuga neza noneho n'uriya muzungu wawe
bivuga umureba ngo Kigali nuzi icano mubwira icyakora rero akore subscribe share comment like na share kuri Kigali nuzi icano ukongera ukajya kuri YouTube ukandika afande Nyarudindiri musaza Rosa Muhanda ubona ifoto no yanambaye imyenda y'umuhondo nsutamye nawo byanditseho ku ifoto afande Nyarudindiri musaza Rosa Muhanda iyo ni channel yanjye abandi bose bagiye banjye ibyangije n'ikirage cyo kujya mu maguru cy'ibyangije byose nose iyo channel yawe iriho ibiki ko utakiririmba nyine indirimbo yawe nshyashya yini iyo tu video twanjye tungahe utu video twanjye rebe umve n'indirimbo nasohoye iri turirimbire nawe twe tuturirimbire twebwe hano tubaha show hano kuri Kigali News Channel ni tubaha show ha tubahe rero nta no gukigenana na bag none se umuziki uzajya uza hano uduheze gu hako rero Nyarudindiri nawe utanjye ni muri ka kimira umwami wanjye Yesu kuyo munde tena ndiwe nala mumenya akura kuchava kiteza nyana bakomeye yewe na gwamize kuza mwibagirwa nagwa ndamutelela nawe abimba kuko wana kwigeze nelelana umuntu wese umuguma witeka amuye ibyiza byo kumunezeza umuntu wese umuguma witeka amuye ibyiza byo kumunezeza Nyarudindiri Nyarudindiri musaza Roza Muhanda ariko ndagira ngo ushyireho n'akantu ka Roza Muhanda indirimbo kuko uramukunda cyane gashyireho kamwe indi ya kabiri ivuga ngo ari abantu bakubona bamwe bakakwifuriza gupfa ariko Imana yo mu ijuru iri kumwe nawe ntacyusaba mbese wowe baraguha iki mbese wowe barakuzize iki mbese wowe baraguha iki ese wowe barakuzize iki yes musaza wa Roza Muhanda afane Nyarudindiri iyo ngene ni shasha ni shasha ako Nyarudindiri byo byusiga bavuga baze yaririmbye mu rusengero abantu bapfundaje bafunga mu mfuka izindirimbo zarakunzwe bite n'umuziki ukuntu ukoze nange birantungura barayinkorera ariko abantu basigaye bakunda kusigaye none uvuga utajwigira uvuga rubaze oya nta kibazo rwose Imana yangoro yizwi mbese bari baranduse mu miryango ubu mvuga neza nose niki cyatumye utakivuga gutyo niba bari barakuroze niki cyagukijije wagiye kwa muganga Imana yanyijije cyari giye ku bapfumu barakuroga ati mwana njye nkukoze mu muhogo ati nkukuyemo ibikaraza bagusizemo ubu ngo cyangwa agiye mu bapfumu oya ntabwo agiye mu bapfumu wenda ngo cyangwa kwa muganga baguhereze ya miti oya dufite Imana ikora yego se kano no tudukubitiramo akantu wavuze ko ukunda Roza Muhanda cyane none uranamwitirira ndagira ngo ukubitemo nk'indirimbo y'ukunda he udutemo indirimbo ye kuri Kigali News Channel rero mwese mukomeze mwumve Nyarudindiri hano uburyo aza reka nze nyirebe mfite indirimbo ze mbese nkunda cyane iyi ndirimbo rwose ujye ukunda cyane mbere rubwana natukufuna ngufu mbere rubwana natukufuna ngufu mbere rubwana natukufuna ngufu mbere rubwana natukufuna ngufu ane matine fene mazina we uko nkumve ko washika belubgana natukufuna ngufu belubgana natukufuna ngufu ana mazira bene mana wa kolme kwa washika belubgana natukufuna ngufu belubgana natukufuna ngufu belubgana natukufuna ngufu natukufuna ngufu Amina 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 yese fuwego Amina oh mberu bwana natukufuna ngufu mberu
Ndirubwana natukuvuna ngufu Amina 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 Yosefu wa Yehova Amina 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 Yosefu wa Yehova Ugasubira mono hoguza Mumeru Berubwana natukuvuna ngufu Berubwana ndina yatenda lukunzisha Berubwana natukuvuna ngufu Berubwana natukuvuna ngufu Ndirefela wowa ko washikana ndina bisikana ntepoka Berubwana ndure yarimukutsaka Nyarudindiri rukumva murabyumva ko yuzuye mwuka Nyarudindiri rukumva atangiye kuvuga indimi rwose kuri Kigali News Channel Nyarudindiri mu rukubyumva neza yashyizemo n'igiswahili kishi cyane Yes Nyarudindiri rero nibyo cyane Nyarudindiri hano yari mu mwuka avuga n'indimi buriya ushobora kuba wowe ubwawe utamenya n'icyo ari kuvuga ariko buriya Nyarudindiri ababizi buriya ntimugasuzugura umuntu buriya umuntu ni mugari ntimukamusuzugure kuri Kigali News Channel buriya Nyarudindiri buriya nta muntu waguseka uri mu mwuka ntago ubaho nta kibazo rwose wowe usigaye none ufite n'ijwi rya base rirerire cyane Eh? Ariko akobwa bebe kunseka. Bariya impamvu ni abapagani. Sibyo ndavuze? Eh, kibazo. Ni abapagani baraguseka kandi wowe uri muhogozo kubita cyane baze za danje. Yesi Nyarudindiri rero ngo wari kuvuga. Ariko ako kukantu ka fani ndakakugireho inama. Dada kucanze. Nyine ndakugireho inama kumva ko fani Nyarudindiri rishyiraho. Ene yacene yange bundi ngomba kuyamama. Oya nyine izina nyine afandi Nyarudindiri ndakugira inama ku buryo wakitwa nako. Ni imana nyine byose ibikora. Imana ibikora? Ako se ni nk'igikibungo kuba ugeze aka kanya ni nk'igikibona imana yaba yaragukoreye kirenze cyane ku buryo none ugenda uvuga imana ni ibikora ni nk'igikimbira ikintu uvuga ati iki kintu ni imana imaze kugikora ibintu bibiri. Ikintu cya mbere
mani ikora ngo yakoze yagukoreye kigaragara ubu ngubu ufite nuko ndebwa ko kwise hose nzuki kuma YouTube none ikaba yongeyeho afande ka ufite ko kandi ujya kuri YouTube kandika afande nyarudindire basaza rose mpande utumbona ahantu hose ni rubuga ruturuza mu rwa afande nyarudindire ndi utubona icyakabiri cyakabiri mana yagukore uvuga ati ngiki kintu muzana prerezi rwose iki kintu kirahari ikindi cyakabiri ikindi cyakabiri nuko nabaye musaza wa Rosa Muhando nawe aba musiki wanjye mu buryo bw'umwuka nawe arabyemera nawe arabyemeye rwose nubwo babyitambika mu byo ndabimubwiye kutayimusabye ngo avuge ngo nibyo koko none nibyo kandi tubyinana icyo giye ko fusko ya narabimubwiye yego nubwo ati ndi musaza wawe atazi ikinyarwanda abimubwiye gute bagiye bamusemurira babicaranye nyine nubwo bagiye babyitambikamo ubu ngubu babyitambitsemo nese ubugishije ndabizi nyine uvugishije ukuri uzi ko ibyo wavuze ari byo bamubwiye sababona wenda warababwiye ngo uri baramubwiye baramubwiye nubwo abantu bahise babangirisha ariko nyine nk'akajambo mva bamubwiye wenda ukavuga ati aka kana avuze koko niko nashaka kuvuga oya simpasa kubimenya kubera ko iyo uri kuzamuka hari abandi bazi inyuma yawe nyine bagukubita hasi mbese nyine bakurwanya kuko babona ko ubazamukanye ubarenze none se Nyarudini ndagira ngo umbwire turi kugana ku musozo ni uruhe rurimi waba uzi wowe rutari ikinyarwanda ugishwayire ruguya ngo nagupenda sana ushatse kuvuga iki aho kantu inshuti yanjye ndagukunda cyane akandi kantu mu buryo wenda icyongereza ndagira ngo igiswayire urakizi koko nago nyizi cyane icyongereza cyo urakizi basi washobora gusuza gusuza nk'umuntu muri rimwe umva ushaka udukurikiye hari English mu cyongereza cyangwa mu giswahili bavuga English aha English suza umuntu mu English hari my friend never so much ndakubwira ati inshuti yanjye ndagukunda cyane how are you amakuru yawe good morning waramutse no gudafuta nuno mwiriwe nuno rero musezerere turi kugana ku musozo kigali nicyo cyano basezerere mu cyongereza murakoze ngo gute thank you murakoze yego nuno muswahili bavuga gute mu giswahili thank you mu giswahili bavuga thank you bivye giswahili byo sindabimenya ariko icyongereza nicyo ndi gushaka kwinjiramo cyane kubera icyongereza cyane nuko imana izamafiyanse umuzungu niyo mpamvu biri kunyinjiramo cyane imana iguhaye fiyanse w'inzobe oya ariko atari umuzungu aricyo biba bitwara ntabwo imana yitiranya abantu usa nk'uriya uri kubona oya ari n'abamurenze nyine bamurusha ubwiza baba banshaka ariko iyo ivuze umuzungu aba ari umuzungu mutandukanye si kuki bagushaka baravuga ngo imana muri biriya baravuze ngo kunda ugukunda si byo nanone wowe nimba wabonye ugukunda ugushaka kuki utamukunda noya kuko atari we sezerano imana yamaye wewe usikama kuri icyo yasezerano ntikarisohoze wirinda umuntu uguca intege kandi ufata ikintu ikidashoboka ugifata ikiremamo igishoboka nibyo byiringiro imana iba idushakaho kuko ishoboye byose nakinanira yego ubu wowe wizereye mu muzungu njyewe nizeye imana ko izabikora yego kandi fiyati ntabwo umaze imyaka ibiri ibyo bintu byizeye baricyose n'undi usaza kandi uri gukuru ugenda usaza usaza njyaheje usaza njyewe undeka urareba se hari imvi mfite urareba se hari uruhara ngira usaza ari imvi wamenya se ko mfite imyaka 44 urayifite nose ubwo nk'ubwo nugira 50 uzaba ushobora gutera akabariro kwa kundi ubyara ibyo by'akabariro ubikubajije n'indi none se nyine umugore azaza ntumubyare ibyo se birakureba kandi ugomba kororoka ukamera nk'umuranditse ngo mubyare imana ibikoze ikemura byose byose irabikora ubwo se hasi hazaba hagikora neza ibyo se birakureba ndi muzima uri muzima ndi ukuri ndi muzima rwose ubu ushobora kurara n'umukobwa akagira igikorwa ndarana n'umukobwa ariko ibikira abamuka kuti faribwo nyine niba utangiye kuvuga oya ushobora kwenda ngo nimere nka Yosefu ntako nawe yarabyaye inde igihe cyarageze nyine ariko urareba ko bamuka kuti farisi babandi bo muri bibiliya nabo barahari ubu tuvuge urugero
nk'umukobwa aramutse aje akakuraza hari ikintu cyaba hasi andaza se kuyaza n'inyuma amagaye nato mamagaye azajya hehe nise abakobwa rigerigaga baza bakavuga ati ndongora byaba barongorwa n'abantu njyewe wanjye azaba ari fiance yanjye n'izindi mani zabo kandi abazungu bakunda abantu bafite imbaraga ikibazo ntazo uzaba ufite yego ariko ibyo bikari akazi baba bakeneye umuntu ushoboye byose imana ibikubwiza isi ukuntu bizanagenda n'ubundi yego cyane rwose cyangwa uzajya ubahamagara nze ngufashe ndakwiyamye umutware rero none se njye nzaba mbashije umenyere gutwara abagore b'abantu ngaho njyewe se murabimenyere n'ubu ubivuze ibitakurimo oya njyewe umuzungu se ko ntamukunda ngenda bakunda ari nkunda abanyarwanda umuzungu ubundi ikintu nkundira abazungu agukunda agukunze kandi niyo akwanze aranabikubwira nagakwiturikamo nk'umuserebanya arinda agoterera mu buriri kandi iyo yakwihishemo ngo aragukunda niba bikubwira bikubwiye nimba agukunda agukunda nimba akwanze akwanze kandi nimba aguhaye impano wirinda kwigurisha kigupfiraho yazaza ubundi akaguha ikindi gisimbura cya kindi gipfa akakijyana yego n'ubundi bwo ntabwo ukigurisha dusoza ubutumwa ku bantu barimo bagambanira nyarudindiri bamudindiza ubutumwa bubahereze hanyuma twigende cyane rwose hari n'ibiterane nari nenda kujyamo yo hanze za Tanzania za Kenya za Uganda babindiganyirijemo sinabijyamo kandi biri hafi neza noneho aba bateho bakajyana n'abandi aribo bajya muri ibyo biterane nuko imana irabimbwira ati wariganyijwe n'ibiterane babyitambikamo ati wariganyijwe kenshi cyane kubyitambikamo imana yatsangira irambwira ati mwana wanjye uko nakuye Sawuri ku ngoma nkimika Dawidi ati niko mbigenzeze ati Sawuri mukwiye ku ngoma ati ndakwimike mwana wanjye nkugeze Dawidi ubwo nubwo butuma bahaye nibareke kugambana n'abitwaza ngo nabarokore nyine yego dore depe nituzaniye akaga kandi batatsa idini ndabivuga none se ubivugiye iki ngomba kubivuga none se adepe nibo batuzaniye akaga icya mbere abarozi nibo bagwiriyemo si ibyo ndabivuga nyine wa adeperi nabozemo ngomba kubivuga hagwiriyemo abarozi hagwiriyemo abanyeshari ntabwo bari buze kugira ishyari bakanakuroga indi njyewe se bandi ugase banywura he kereka bavuze ngo turagushaka simanze ngo mbaze imana amakuru none nitinda kugusubiza ukagenda dore ari wambwiye hariya mwikarikiye w'umumama usengera Rwintare yigize umuhanuzi data ehe yatangira mbwa ngo hehe ubu budini bw'ibucaci bwose niba bukureho adeperi yakira kuna kandi niyamenya ko adeperi ariyo bahereyeho bafunga asi ko bigushimishije uko n'abanyishima hejuru ngo ubucaci bwose musengeramo mwirukamo barabufunze niba bafunga ndamubwiye ati reka nkubwire nawe ubwa nubwo tuganira mvuge nabi nzahita mbivuga kuri YouTube ngaye aratangiye kumbwa ariko nawe umwe niba usazira ntuzire iki kumba kuvuga ibiriho byanyabye baratwiyobera nyango barasenga bakitega ibitambaro bagapfuka amatwi be ngo nibadefirize n'ubundi baradefirize bakambara ibirebire mu kanya byagera nijoro bakitwikurura ingo utakazizamura iyo mu maroge sinakubwira yarangiza akajya kuririmba ni kimana yaziye gukubita isohora kubita umudayimoni ikubita isohora ikubura mu rusengero irasohora kubura hoya biramwemerewe kubura nawe kubura ihera muri adeperi neza irakubura rwose nawe bakubura abo bantu b'abanyamashyari kubura ariko ishyari rigwire cyane bo muri adeperi we yesi nyarudindire cyo kuzina njyewe imana yaratsinze arambwira ati mwana wanjye ati nkubuzize kugirana inshuti n'uwitwa umuhanzi wese wo muri adeperi atujye uwo mugiye kujyana ubushuti niwe bazacaho kugira ngo baguhe igihe hasi no hejuru bagukinduye ubu nta nshuti y'umuhanzi ntabwo ugenda wenyine nta nshuti ugira muri adeperi y'umuhanzi ntayo oya none arambujije none yatangira ngo ate amavuta nagwa ari hejuru ya yabo yego oya se ahubwo niba reba nabi adeperi izajya ihanagurika izina adeperi
arabivuze nyarudindiri rero iryo jambo arusubira mu ngo zange adepere nibareba nabi izagera wa depere izina rihanagurike ibintu reka tubyitege kano kantu rero cameraman nawe editing uzaga saving babe maso abantu bo muri adepere ni badasubira ni muhamagaro bari bafite imbere akagwira amabaro z'abicenya bagambanye bizagera imani igira ati izina adepere rarihanaguri wende ibahayirinda ariko atari adepere baraturitukishije adepere yari ya mbere nge byarambabaje numva ngo bazamuye idarapo ry'ubutinganyi kuri adepere Nyarugenge Manire murakoze cyane rero bakunzi ba Kigali News Channel uyu yari Nyarudindi rubivuze Okay ni afani Nyarudindi musanze aroza muhando ngaseze usezera abantu bari usoza kino kiganiro soza ubakubita hakongereza gaswahili My friend ya veso manza ariko icyo nonge mbisubiremo abantu bo mad pibi subireho bibabwire mu cyongereza cyangwa mu swahili aya ibindi bisasa nyuma ibindi ngo bizaza nyuma murakoze